Dusome muri Yohana igitabo cya Yohana mutakatifu 17 turasoma umurongo wa 22 na 23 abandika Yohana 17 gice ku murongo wa 22 n'umurongo wa 23 dusome mu izina rya Yesu Nanje mbahaye ubwiza wampaye ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe jewe mbe muri bo nawe ube muri nje ngo babe umwe rwose ngo abisi bamenye ko ari we wantumye ukabakunda nk'uko wankunze amen Some Yohana wa mbere igice cya gatatu duhere ku murongo wa kane tugeze ku murongo wa munane Yohana wa mbere ibice bitatu guhera ku murongo wa kane kugeza ku wa munane umuntu wese ukora icyaha abagomye kandi icyaha nibwo bugome muzi yuko yerekaniwe gukuraho ibyaha kandi nta cyaha kimurimo umuntu wese uguma muri we ntakora ibyaha umuntu wese ukora ibyaha ntiyamubonye kandi ntiyamumenye bana bato ntibahakagire ubayoza ukiranuka niwe mukiranutsi kuko uwariwe mukiranutsi ukora ibyaha n'uwa satani kuko uhereye mbere na mbere satani akora ibyaha izo umwana w'imana yerekaniwe n'ibi n'ukumaraho cyangwa n'ugukuraho n'ukugira ngo amareho imirimo ya satani amen dushimiye imana kuba hano muri uyu mugoroba dushimiye abayumbe badutekereje imana ibahumugisha abanyamuhana mwese mwaje gusenga imana ibahumugisha imana ibagirire neza abashumba turi kumwe abakuru abasore mwebwe mwese imana ibahumugisha turaganira umwanya mutoya n'ubushari igitaramo cyo guhimbaza imana tuze gusenga no guhudumiya ariko reka tuganire rino jambo abantu bibaza kenshi ngo se umukristo ninde cyangwa ukristo niki ariko reka mbabwire kuko ubukristo busa na Yesu amen eh haleluya eh haleluya ngiye kubabwira Yesu wapfuye mu mubiri abaho mu mwuka amen ngiye kubabwira Yesu werekaniweho gukuraho ibyaha uwo Yesu niwe wazuse mu bapfuye niwe mwana w'Imana yageze mu buzima bw'umuntu Yesu azamukiza Yesu azayinjira mu buzima bwe agamuhindura akamuha ubugingo yaje gutanga ubugingo kandi ngo bwinshi abamufite bose abamwizeye bafite ubugingo Kiswahili nasema anaye mwana anaye uzima asiye na mwana hana uzima ufite uwo mwana afite ubugingo udafite uwo mwana nta bugingo afite uwo Yesu rero niwe ngiye kubabwira uwo isi yayoberanyije uwo abantu bananiwe kumenya ndetse n'itorero ryananiwe kumenya ndetse n'abantu bananiwe kumenya abantu bakamwita amazina menshi abantu bakita ubukristo ibintu byinshi cyane bamwe bakavuga ngo urabona ngo ni ukubiza bimera ngo se twogira guti oya reka mbabwire Yesu uriho Yesu uba mu bamwizera Yesu ugendana n'abamwizera Yesu utuye mu bamwizeye Yesu ukuza bamwizeye Yesu ugendana n'abamwizeye Yesu uriho Yesu hindura Yesu umwami w'Imana wone yongeye kubabwira niwe umwami waje kamaze muririmbire gatoya kuko yangiriye neza mwami Yesu warakoze wampaye amahoro yo mu mutima undindira muri simbi mwami Yesu warakoze uyu Yesu ni wabantu bas uyu Yesu
niwe abantu bananiwe kwizera. Abantu babajije Yesu baramubaza ngo se dukore iki, n'umurimo iki twakora kugira ngo dukorere Imana. Yesu arababwira ngo umurimo umwe Imana yarahaye n'ukwizera uwo yatumye. Abantu bamaraniye no gukorera Imana, ariko umurimo umwe Imana yahaye abantu n'ukwizera umwana wenyine. Hanyuma uwo mwana iyo ageze mu muntu, uwo mwana azatangiza umurimo muri uwo muntu. Hello, tumpe Bwana tukufu. Umurimo umwe w'Imana yaduhaye ni ukwizera Yesu, ari nawo murimo unaniye abantu, ari wo murimo unaniye abagabo, ari wo murimo unaniye abagore, kandi baba mu nzu y'Imana ni ukwizera uwo Imana yatumye ari we Yesu. Iyo ageze mu buzima bw'umuntu, iyo ageze mu buzima bw'umunyabyaha, Bibiliya yatubwiye ngo so yerekaniwe ngo yaze kumaraho imirimo yose ya Satani yakoreraga mu buzima bwacu. Icyo Yesu azakora nuko yambwiye ngo komeze iwe, ngo iyo ngeze mu buzima bw'umuntu nzamwangisha isi nkamukundisha ijuru, nkamwangisha isi nkamukundisha ijuru. Uwo ni we Yesu. Iyo ageze mu buzima bw'umuntu azamwangisha isi, akamwangisha iby'isi, akamukundisha ijuru, akamukundisha iby'ijuru. Abamwizeye bose bakunda ijuru, abamwizeye bose arabufite. Arafite Yesu. Abagabo bafite Yesu, abagore bafite Yesu, abahungu n'abakobwa bafite Yesu. Oya, Yesu azabangisha isi akabakundisha ijuru. Abangisha iby'isi bigasa nk'amafi, ibinezeza umubiri bigasa nk'amafi, bigasa nk'amafi. Umuntu agakunda Yesu. Mwami Yesu warakoze, wampaye amahoro yo mu mutima, unindira muri isi mbi. Uwo ni wo bantu bananiwe kumenya, abo ni wo bantu bananiwe kwizera Yesu wapfuye mu mubiri abaho mu mwuka. Ntitukimubona mu mubiri ngo tugendane, ngo twirigwana tugaburira ibiryo. Oyaye, aba muri twe ntagaragara. Abantu bamwizeye agendana n'abamwizeye arahari. Reka mbabwira Yesu uriho, reka mbabwira Yesu uriho. Uwo ni wo bantu baze munamwimbiye mume mukata, muraririmba mwaramwanse mwaranse kumwizera, muramuvuga mwaranse kumwizera, kubera ko mwanze kwabayobora, mwanze kuko agendana na gumana naje kukumusukuze. Dore buri mwami ndagushaka nimbo. Hey! Please! Tugumane. Halela! Eraga! Abana na Yesu! Abirwana na Yesu! Arahari! Yesu Yesu arahari! Abarimo! Asagenda! Abana nabo! Abagabo bamwe baze kumushaka! Arababwira ngo nukusije mwaje gushaka! Ni imitima yacu n'abagaburiye! Abantu benshi bakurikiye Yesu kugira ngo abahe ibyo bakenye mu mubiri. Ntabwo twizeye Yesu ngo aduhe ibyo twari dusengera. Ntabwo dusenga kugira ngo Yesu aduhe ibyo dukenye mu mubiri. Ntabwo dusenga kugira ngo Yesu adukure mu bigaragaza. Turamwegera kuko ari umwana, kuko muri twebwe harimo ubwami bw'Imana. Pawulo yaravuze hariya mu Baroma 8:35 ngo se ni iki cyo dutandukanya n'urukundo rw'Imana. Tubanze dutere hariya nka 10 nafashwe kare.
murabona ko nafashwe kare ariko terenkari w'akicumi gusa nyine zo guhimbaza umwami Yesu kuko hari niwe nashatse kubabwira saha iyo yesageze mu buzima bwose y'ibyaha Yesu azabihuha Yesu azabikuramo Yesu atiyobana n'icyaha Yesu ntiyo kwirwana n'icyaha iyageze muri wowe azabanza akagukiza akagukuramo akamaraho imirimo Yesu ya Satani ikorera muri wowe Amaraso ya Yesu azige Amaraso ya Yesu azige Ese Yesu gira ni muzima Yesu gira Ni waundi wase kumara isa Yesu gira ni waundi bana nabantu ni waundi Yesu ugumana nabayizeye cyangwa ni Yesu wa makuru cyangwa Yesu gira tafite imbaraga zo mumva makuru ihutikwa Yesu ni we watsinze rupfu na kuzimu ni we watsinze isi ni we watsinze Satani abatuyemo ababamwo muribo bafite uwatsinze bafite uwanesheje bafite umukiranutsi bafite udakora isaha bafite ubugingo bafite uhoraho bafite imbaraga bafite kuzuka bafite imbaraga dutera ronka 20 nitonde bimfashe kwitonda amen murafashwe dufitane hamwe nka 20 keya gusa situme nitonda gatoya duhese nabasungu nabahinde baririya kure abantu bose bafite Yesu baras bas bafite Yesu umusaza mukuru w'imyaka 100 umwana w'uruhinja ufite imyaka 12 nimba afite Yesu bas numwe yasaba rimwe bas icyo yakoresha umusaza nicyo yakoresha umwana mutoya Yesu tagira amabara mesi Yesu numwana w'Imana bana sefewe ntabwo nzarebera Yesu w'abandi nzareba Yesu wahuye n'ubugingo bwanje sinzita kuri Yesu wanyu nzita kuri Yesu wanjye unguye mu magana menshi y'abanyabyaha yantoranyije mu ngombe sotiye Yarambo nda muririmbera zavugishimwe Abagabo bafite Yesu Yesu asize rupfu azabakunesha Abagore bari mu Yesu abari mu Yesu abasore bari mu Yesu umuntu wese uri mu Yesu ari mu imbaraga zasize Satani ari mu imbaraga z'ubugingo ari mu kunesha ari mu budahagagwa Arimo!
nimba Yesu ugira ari umunyabwoba uwo ntabwo ari Yesu wasutse mu bapfuye nimba ugira Yesu utakwigisha kubaha Imana uwo si Yesu w'i Nazareti nimba Yesu ugira adashobora kumaraho imirimo ya Satani agukoreramo ngo Yesu ayimare mu buzima bwa uwo si Yesu wazutse mu bapfuye ibyo n'ibindi wiremeye wihangikiye ariko si Yesu icyo Yesu yaje gukora ngo yaje kumaraho imirimo yose ya Satani ikorera muri twe uwo ni wo bantu baze tunashinga nawe tuzatwirwana nawe tukararana nawe tuzatuganira nawe tuzatwirwana nawe ni Yesu uriho Yesu ni muzima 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 Yesu ntukamugereranye n'integeke zawe Yesu ntukamugereranye n'iwanyu Yesu ntukamugereranye n'ibyukora Yesu ntukamugereranye n'impano Yesu ntukamugereranye n'imigisha Yesu ntukamugereranye n'ibintu yaguhaye Yesu ntukamugereranye n'akazi yaguhaye Yesu Yesu ni Imana mu bantu n'umwana w'Imana afite imyaka 12 yagiye mu bagiye kuri pasakiri hakujya iwe na se na Mariya murabisoma hariya muri Luka ibice bibiri baragenda Yerusalemu bashe kubagiye kuri pasaka ngo bagezeyo ngo batashe bose ngo Yesu ngo baramubura ngo baramubura ngo bagezi wabo ngo babura Yesu ngo bagira iminsi itatu bamushaka ngo baramubura ngo basubira i Yerusalemu ngo bagenda ngo babusanga ngo munsu ngo bamusanga mu ikanisa ngo nyina aramubaza ngo Yesu mwana waje njewe na so tugizimya iminsi itatu tugushaka wabigize gute Yesu we Yesu mwumve ikintu yavuze ngo se ntuzi ko ngo kwiriye kuba mu nzu ya data yari afite imyaka 13 ariko yari afite mind yari azi mu myaka 13 Yesu yari azi niho yavuze kuko ari umwana w'Imana abandi bose mu isezerano ryake n'ubwoko bw'Imana n'ubwoko bw'Imana abantu basa n'ubwoko bw'Imana ariko Yesu mu myaka 12 niwe wabashe yaravuze ngo se ko kwiriye kuba mu nzu ya data afite imyaka 12 ngo ntibamenyaga izo bavuga mureke mbabwire Yesu yari umuntu mu mubiri ariko mu mwuka yari Imana yuzuye haleluya haleluya Yesu yari umuntu ijana ku ijana ariko yari Imana mu myaka 12 yarabashije kubaza abatambyi ibibazo no kubabaza no kubasubiza ngo bagatangazwa n'ibibazo yabasa ngo bagatangazwa n'ibisubizo afite mu myaka 12 muri we mu mwuka yari afite yari umuremyi yari Imana byo tuma yavuze ngo senti muziko kwiriye kuba mu nzu ya data niwe munsi niwe wenyine wavuze ngo ndima ndi umwana w'Imana wenyine abandi bose mu isezerano rya kera bwari ubwoko bw'Imana ariko Yesu umwana w'Imana umwana w'Imana yaje kugira ngo acungure abari mu isi abatwarwa n'ishyaka abatwarwa n'umubiri avukira mu mubiri kugira ngo acungure abanyamubiri ngiye kurangiza Yesu we Yesu we Shimwa ko akijije Ngami we Yesu we Shimwa Yesu we Yesu we Shimwa ko Hari bihumbi mureka mbamenera ibanga mureka mbamenera ibanga mwabende watsumwe mwabwo ko bwatsumwe mureka mbamenera ibanga mureka mbabwira ibanga muri isi hari abagabo babatakira Imana ku manywa na nijoro hari abagore babasenga Imana mu kuno mu mwijoro hari abahungu n'abakobwa babaramya Imana ijoro n'ijoro bavuga ngo uzasajyara Imana turagukeneye Imana we wewe gusa kurajya
ibihumebyima hariho ibihumebyima byisaye imana byiringa imana atabahaye umugati atabaye akazi bagasama binamanganga bagasama umuriro bagasama ubigaragaso bagasama utambara ariko bakakomeza kwiringira imana nizo mwanze ibigeragezo mwanze gusama kuba mwanze kugeragezwa kugira ngo mushike kugira ngo mukomere mucugwe mushike kandi bigeragezo nizo sa bituma abantu bese bava mu businse ibigeragezo nizo sa bituma abantu bese bananigwa ibigeragezo nizo sa bituma abantu badasenga kati vita kali tuwe na oda iwengu yetu ya ajabu nuaminie na ishara kubwa hey! Tugegu heshi imani sura kubwa Yesu Petero na Yohana ngo bamaze gukiza kimugara ku ikanisa ngo barabakubisa barasana muri kiko barabakubisa ho shosho ngo bamare kure ngo bama bagenda bahimba sima ngo mana ngo turagusibye ko badukubise kubera wewe shinda shinda biruku Shinda, shinda, shinda kila sa. Ah! Ah! Hey! Ibanga jo kunesa si. Ibanga jo kunesa satani. Ibanga jo kunesa umubiri. Ibanga jo kunesa isaha. Nugutunga Yesu watsinze nukubana na Yesu nugutunga Yesu watsinze rupfuna kuzima wenye ye nungana mutoya ubiste Yesu tasa yegegwa ari mwintare mujyango wa Dawidi ari mwintare Durabagabo we bagendana na Yesu abana bato kibasa bavuga bagabo kibasa bavuga muzamugira ngo abagore bagira Yesu basaba bavuga cyane oya ye nukuri uba rimwe ntiyo bemerera kuvuga vuga Yesu ntaza vuga Yesu ntaza sha matiko Yesu aza kumbura imana gusa aza gusukumira mu bimbere yayo gusa yaragiye ngo suya Adamu na Eva Adamu we ureko nakubuze muri fellowship Adamu we uri he Adamu we uri he Adamu we uri he uri he Adamu we aho nakagombye kugushaka aho nari kagombye guhurira nawe ko nakubuze Adamu we Adamu uri he Adamu uri he abantu bose basava kugicaniro abantu bose basava imbere y'Imana bazananirwa vuba cyane none tugere gute ku ibyaha bitwishe ku satana tumereye nabi kandi dufite Yesu watsinze satani n'ibyaha ku satana akomeje kutukandamiza kandi Yesu uri muri twe yaramunesheje ko tudahinduka ku buzima bwacu budahinduka ku buzima bwacu budakura kandi Yesu atanga ubugingo umunsi ku munsi Yesu arahari ibanga mureke mbamerera ibanga Yesu arahari kandi abatuye amabose Yesu ni muzima azagendana nabo
asaba guanirira asaba neseresa asaba tsisha mu bitu bikomeye ngo bazaca mu muriro mwishi ngo tuzobatwika ngo bazaca mu mazi meshi ngo ntibazabatembana kubereke bari kumwe na Yesu utegeka inyasha bari kumwe na Yesu utegeka inyasha bari kumwe na Yesu utegeka umuriro abo nibo bagabo dukeneye abo nibo bagore dukeneye bagendana na Yesu wabaye uriho ngo ukora ibyaha wese ngo ni uwa Satani ni uwa Satani ntazima ariko ngo usimana ngo ntakore icyaha tugomba kuva mu rugero rumwe tukigira imbere nimutava mu rugero murimo mu byimana harimo ama step menshi harimo inzego nyinshi munsi yo mu mwuka ugomba kumenya ngo se ngeze mu kihe kigero cy'umwuka ngeze mu kihe kigero cyo kuba umukiranutsi ngeze mu kihe kigero ngeze mu kihe kigero tidukane kubimenya wewe Yesu gutuyemo Yesu wagusunguye Yesu waguhamagaye Yesu bana nawe aza kuganiriza gute Yesu aravuga azaganira nabo bari kumwe Yesu bagabo ngo babise mu rubanza baravuga se ko bano bagabo tuzi ko batize aya magambo yose kabarakura ngo bibuka kuko ngo babanaga na Yesu umuntu wese ubana na Yesu azaga umuntu wese nubwo yabujije nubwo yabigifu ariko agira Yesu Yesu ni umunyabwenge ngo bibuka kuko bagenda umuntu wese ugendana na Yesu yaba gato ya umukobwa ya mukene ya mutuzi umuntu wese ugira Yesu mu buzima bwe Imana izimubera ubwenge nahariya mu bakorinto gice cya mbere abakorinto bambe gice cya mbere ku murongo wa 40 hari ibintu bine Yesu aduhindukirira bine ngo yaduhindukiriye ubwenge uva ku mana abantu bose bagira Yesu yababereye ubwenge nubwo yo umwana mutoya azagira ubwenge bwo kuvuga akagira ubwenge bwo kugendana nabandi akagira ubwenge bwo kubaha akagira ubwenge turabagaho bwo kubihamya kuko umuntu wese ugira Yesu Imana Yesu azamuhindero azamuhindero to tell her I'm missing a dice. Tumpe bwana tu. Ala sawa numuka bagiringero bagirindero umuka wera sabarera hariya muri Yohana harabangu sawa numuka naso numuka ukizagwa numubiri naso numu imava abantu bese badakunda ibyima nuko bakiri wabo mu mubiri atarazaga ubwa kabiri abana bima bazaba sonze by'umuka bazabifuza kugendana niyabasaye asa duhindukira ubwenge Yesu ni uzumenya ngo aza kuguha ubwenge akavuga ngo kino kintu tukivuge nikibi akakubwira ngo tusambane kuko sinzasambana akakubwira ngo tuvuga abandi sinzavuga abandi akakubwira ngo senga Yesu niwe birava ngo azabaha umwuka ngo azabayobora mu kuri kose umwuka wera ntazayoza umwuka wera ngo azabayobora mu kuri kose ijambo rya kabiri Yesu aza duhindukirira ngo no gukiranuka Yesu aba mufite bose ngo yabahindukirie gukiranuka nta gukiranuka kwacu dufite gukiranuka ku mwami wacu Yesu abafite Yesu bose imbere y'Imana nabakiranutsi bose ijambo rya gatatu ngo Yesu ngo azaduhindukira gucungurwa ijambo rya kane ngo Yesu azaduhindukira iki gucungurwa umukiranutsi kwezwa niki ni muhasome ikindi cya kane gucungurwa gukiranuka kwezwa mwasome harakandi kajambo kancitse hariho ubwenge Yohana abakorinto ba mbere gice cya mbere ku murongo wa 30 yaduhindukiriye ubwenge gukiranuka gucungwa waduhindukiriye ubwenge buva ku mana no gukiranuka no kwezwa
no gucungurwa. Amen. Naye nibagiwe kwezwa. Kwezwa ni umurimo w'abantu bose bakunda kwegera Imana. Amen. Tumpe Bwana utukufu. Abantu bose bakunda kwegera Imana bose bakunda ubuzima bwo kwezwa. Imana yabwiye musiramwa ngo kweturi inkweto za kukugezaho arahera. Ngo mugomba kubabera kuko yabahamagaye ari yera. Nukubwira ngo rero iyo Yesu akurimwo aduhindukira kwezwa, anatutakasa kila siku, azatweza umunsi ku munsi. Amaraso yahora atweza. Abantu bose bakunda kubaho mu buzima bwejejwe bakunda kuba imbere y'Imana basenga. Kuko nta wakwegera Imana. Iyo yegereye Imana zakenera ngo banze yezwe. Ndabaha urugero cyangwa mbabaza ikibazo kimwe. Ugeze mu rugo urumushitsi. Bazanye ibiryo mu masahani abiri. Isahani imwe bayishizemo imboga ukunda cyane ariko bazishizemo isahani isa nabi icafuye indani ariko bagashyamwe imboga ukunda bakazana indi sahani nziza y'isorori bakayishira bakayishyamo imboga udakunda cyane kandi ziciriritse wogize semvuze gute reka tubaze runo ruhande abasasi bazanye amasahani aye bazanye imboga ukunda ariko bazishize mu isahani isa nabi icafuye indani bakazana izindi imboga nyine zicishitse wonajya ariko bakazishira mu isorori isa neza wogize isahani isa neza aho sawa hari umuvuga ngo yojya ngo nguinyama akunda ariko akajya mu isahani isa cafuye uruno ruhande mama amasahani nabiri isahani imwe bayishizemo imboga ukunda ariko isa nabi bagashamo nyizindi imboga nyine z'amafaranga make wonajya ariko bakazisha mu isohorori isa neza wo kwifuza kugizihe isa neza sawa haleluya abakundaga kujya cyane baza baducisha hari ahijya kudirisha hari dirisha zibiri idirisha imwe bazabayishiramo ibiryo ukunda ariko bakabisha mu dusahani ducafuye indi dirisha bakashamo utujyogene duciriritse ariko mu gasahani keza wogize wojya muri ka kandi kasa neza ngo ka kandi gadasa neza ariko karimo imboga nziza bamwe niko baye bavuga mureke mbabwire rero ndangiza tunasenga imana murabiza kubisoma muri Timoteyo wa kabiri ibice bibiri ku murongo wa 20 avuga ngo mu nzu y'inyumba ntihabamo ibikoresho byiza habu ni feza gusa habamo nibyibumba siko bimeze ngo haba ibikoresho bimwe bakoresha ibiteye isoni hakaba n'ibitebo siko bimeze udusahane udupfuye hakaba ngo nibindi bikoresho ngo byicubahiro biravanga umuntu niyeza akitandukanye n'ibidatunganye ngo azaba abaye igikoresho ngo kigirira nyiraco akamaro siko bimeze bivuga ngo Imana ntabwo yishimira ibikuvuyemo wanduye ahubwo yishimira bikeya biciriritse zujya wejejwe. Amen. Mwategereye? Yes. Nukuvuga ngo nubwo uba uri umuhanuzi, nubwo uba uri umushumba, nubwo uba ufite impano zingana gute, ariko umutima wawe wanduye ucafuye, Imana yishimiye kumva wa mukene. Amen. Wa undi wa ujya ibiryo biciriritse ariko ari mu mutima usa neza. Rero mureke mbabwire wewe uri gikoresho c'Imana nusa neza Imana izagukoresha izagacira muhaguruke dusenge Imana muhaguruke dusenge Imana eh haleluya muhaguruke dusenge Imana gumana nanje kukumusokoze dore hey tayira sobere de la kai ayi Burabandi bose bo kumfasha tugumane tuguma
Alleluia! Yesu yarantangaze! Yesu tasamera! Yesu tagira Erega muri wewe uri mu bubiko bw'Imana. Erega muri wewe harimo ubutunzi bw'Imana. Yegere urebe ko Imana imbere y'Imana. Reka mbabwire ngo Yesu arahara abana n'abamufite azayirwana nabo. Azabana nabo. Azaba yarabagwaniriye, yarabaneshereje, yabahaye ubwiza. I am a high of Giza. Reba Yesu tumbira Yesu wagushunguye muve mu bandi muve mu busabane muve mu Kristo bw'abandi wise kuri Yesu kandi umuntu usabana n'Imana iteka Imana izimwereka ubuzima bwe umuntu udasenga Satani azamwereka ubuzima bw'abandi ariko umuntu uba mu buzima bwo gusenga Imana izigende imwereka ubuzima bwiwe kagende muhendura kagende muhendura kamakusa twe kubasengera mwizere Yesu dukeneye abagabo bafite Yesu Yesu wasinze rupfu akubemo ubu mugabo w'imbaraga mama ubu mugore w'imbaraga uvita Yesu w'imbaraga mwabasore mwe muvita Yesu w'imbaraga arakunesha irari ry'umubiri uwo Yesu twaramubonye niwe winjiye muri twe niwe waturinze niwe wadukujije niwe waturinze ubusambanye niwe waturinze isi niwe waduhisha ratw'Imana aza gufata akakw'Imana akagwisha isi akagwisha akakubikiriya kubera kuko uyegereye aza kwangisha ibyose akagukundisha ibyose tiwokunda ibyima abantu bose bageze mu gakiza tibaza bifuza ibyose mu gakiza harimo ubujyohe butubwisi abantu bose babonye Yesu tibakitifuza isi mu Baheburayo hazava ngo iyo baza kuba barakumbuye gakondo bavuyemo ngo baba barabonye uburyo bwo kwisubiramo ngo ariko impamvu batayisubiragamo ngo nuko babonaga gakondo igirisha iyo babagamo kuba nziza abari muri Kristo Yesu bose abagakiza kagasemo abagabo bafite agakiza abagore abahungu n'abakobwa Yesu yagasa muri wewe aza kugira umunyembaraga ukagenda utera imbere ukagenda waguka mu bwenge no mu mibereho yawe ukagenda usabana aho gutindana n'abantu uzoza utindana n'Imana Imana izagukoresha ibikome n'ibitangaza Imana izakuremera isezerano ridakuka kandi Imana izabana nawe ibihe byose iteka ryose yaravuze ngo munyegere nanje nzabegera tuge gusenga Imana ngiye kubasengera gende wicare Vuga Yesu ngira nujya wasinzira upfu na kuzimu nujya umunyembaraga nujya twizera none ko nzatsindwa ko Satani akifite imbaraga kandi ufite Yesu uzosanga uzaje kwiherera winginga wagushunguye wagukijije ntawe mufatikanyije agakisa ntawe mufatikanyije n'ibigeragezo n'intambara ntawe munafatikanyije n'ubuzima ntawe mufatikanyije n'imibereho wewe Yesu wa wizeye genda umwegere azaba inshuti yawe kandi azagukoresha ibikomeye kadusenga Imana tubanze dutere hariho nka 20 hanyuma tugushima Imana kuko ari umwami w'abantu icyakunaniye wizere ko Yesu yaje gukuraho ibyaha hanyuma bigukize hanyuma ube mutaraka tumpe haleluya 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 mana data mani giranesa Mana itangash abrobari de la casile emprole enkaini mini de la ko ureka abantu bakwizere bizere Yesu wazuse mu bapfu bizere Yesu uriho ayi wiyerekanye niko bavuze abahamya hari abahamya
ari habahamya ngose tuzarokoka gute ngo nitwirengagiza gakiza twahawe rimwe ngo kabanje guhamya n'umwami wacu Yesu ngo nababanye nawe nababanye nawe wiyerese Maria umaze kuzuka wiyereka abaga babiri mana batase wiyerekana abigishwa ma nashe waranyiyerese ma alo alo apropari de la kasikatile empromere ureka abagore batunga Yesu uriho batunga Yesu wasinze Missing a chias. Mana data mana imbaragan ushobozi. Mana agakizaka cyushiringiro zacu. Tuge gusengerana fata mugenzi wawe. Dusengerane gatoyi. Fata mugenzi aduhaguruka bicaye. Tuge gusenga Imana. Bene wacu dukeneye kuva mu byakristo za kera. Tukigira imbere. Tukabona imbaraga sima mwabasore mwe mugomba gusoma ibyanditswe mukaba mu ijambo mukagendera mu ijambo Imana izabagira abagabo ibagira abagore bo kuyihamya Imana ibahisha isi Imana ibaha agaciro Imana ikwambike imbaraga Imana ibane nawe sengera mugenzi wa uwo muntu umufashe umusengera Imana data Imana imbaraga y'ubushobozi Ziringira bikomeye ziringira bitangase ziringira bitangase ziringira bikomeye ziringira bitangase ziringira bikomeye kore bitangase iyerekane musima bw'abagabo iyerekane musima bw'abagore iyerekane musima bw'abasore iyerekane kandi ma Bafemusakera. We get in bed. Missing a jazz. Bafemusakera. We sit in bed. Missing a jazz. Imbaraga sawe mana. Umukawa we wera. Abagabo n'abagore. Abahungu n'abakobwa. Nibusura umwuka wima. Yesu ba muri twe. Yesu uriho. Yesu azuse. Umunsi wa gatatu. Yesu wisaba ubujya bw'Imana data. Usabira bera. Usabira itorero. Yesu ubugingo buhoraho we. Turagukeneye muri uyu mugoroba ma. Reka abantu begera imbere abantu bafe musakera abantu basengera nziza abagabo basengera ubundi bwiza abagore basengera ubundi bwiza abasore basengera ubundi bwiza mu izina rya Yesu tugukomeye amashyi mu izina rya Yesu turasaba dusenga gato twaje gusenga amen mureke gusa dusenge gato amen Senge gatoya Nkuka yambwiye mu gitondo irambwira ngo Samweli ngo asa n'amasengesho ya Ana Niko yavuze muri Samweli wa mbere gica cya mbere ku murongo we Faria arabanga ico nagusavye ngo nico wampaye Niko ngo Samweli yasa n'amasengesho ya nyina Amen Amasengesho ya Ana yavuyemo Samweli bivuga ngo Samweli yasa n'amasengesho ya nyina yavuze ngo guco nasabye Imana ngo nico yampaye mureke mbabwire ibyo uzageraho bisa n'amasengesho usenga ibisubizo uzabona bisa n'amasengesho usenga Ana yari ingumba ntiyakubise mukeba we ntiyivovose ntiyakubise uriya mugabo wiwe ntiyagese yahungiye kuma yabonye ko imbere y'Imana ari Yehova umwana gusa aja gusenga agira iminsi myinshi asenga yambwira ngo mana uzompa umwana w'umuhungu ngo kandi ngo numupa ngo uzomugutangira nzamugutambira ngo imana ngo igiye kumuha ngo imuha Samweli yari afite ibintu bitatu Samweli yari umutambyi Samweli yari umuhanuzi kandi Samweli semene amen
yararimwe ibintu bikomeye cyane kandi abana ba mukeba we ntibasabavugwa naho bahekeye ariko amasengesho ya Ana yavuye mu gisubizo abona Samweli Samweli abumugisha muri Isiraheli Samweli abumugisha wa nyina Samweli ahesha nyina gakiro kubera kuko nyina ya sense mwababyeyi mwe muzamusenga gute ba Ana baza ishusho ya Samweli na amasengesho ya nyina nyina wa Musa abandi bana b'imyaka ibiri babishwa yagize inama yo kubohera ka Musa agatebo agaseke ngo amuhungishe abandi abagore bose babatanga bwana bwa bw'imyaka ibiri ngaha ni mubishi ni mubishi ariko ngo nyina wa Musa ngo urukundo wagira ubwenge ngo yamakaremera gaseke muzamuremera abantu duseke igihe abana abandi babafa iyo umwazi yayishe imiryango we uzubohera abantu duseke hano hari bijyana byabyisha abana abana bawe bazasa nawe papa mama muboho mugiriyerekwa giriyerekwa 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 nawe imana ni yawe nawe imana ni yawe nta muntu urushundi gusenga ninde muntu urushundi gusenga ashiko ko ejuru ninde wavuga ngo imana izimwumva kurusha abandi bose ninde tukongere dufatane kandi hanyuma dusenge dusirimbe dutarama bwe gusengera uwo mugenzi wawe sinzi icyo umuhanuriraho ariko ugiye kumusengera yegera imbaraga z'imana nawe asenge amasengesho afite afe mu Samweli nubwo atari ingumba ariko hari ikindi kifuza afite umusengere igisengesha gizanye iminsi asenga ikifuza agiranye iminsi myinshi asenga umufashe imana imusubize mana data mana imbaraga n'ubushobozi zibingiro bikomeye imbaraga zacu hela trebele de la so misina cya Yesu misina cya Yesu misina cya Yesu misina cya Yesu harimbaraga sawe harimbaraga sawe harimbaraga sawe harabagisige kirekire basenga harabagisige kirekire basenga harabagirigihe mana basenga reka mana tata ubaye basamweli misina cya Yesu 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 mana kora ibitangaza uyu mugoro batata abarwayi nibakire ibitangaza nibibe misina cya Yesu ingumba nizibusare ingumba nizibusare abarwayi nibakire misina cya Yesu ababusa amahoro nibayabone misina cya Yesu ibitangaza mana nibibe misina cya Yesu imbaraga sawe ababusa ubwenge bubahe ababusa ubwenge bubahe misina cya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mana turagushima mana turaguhimbaje mana duhimbaje izina ryawe gera mana duhimbaje gukomera kwawe mana duhimbaje imbaraga zawe duhimbaje ubwiza bwawe duhimbaje imbaraga zawe imbaraga zawe imbaraga zawe imbaraga zawe mwuka w'Imana mwuka wawe wera ma halo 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 asomeri de la propari de sakite la drogene meria gira nesu mugabo y'umugoroba ma gira nesu mugore gira nesu mukogwa n'umusore mbugire nesa ma tugukomeye amashiri mu izina rya Yesu reka bayumbe mutambuke gatoshye abari mu masengesho abari mu ihuduma nimutambuke na wa mucura